Dushimimana Jeannette atuye mu mudugudu wa Ruhuha akagari ka Nyamagana mu murenge wa Ruhango, afite abana babiri yabyaye ndetse n'abandi babiri yasigiwe na bakuru be nyuma y'uko bitabye Imana. Aha aba akaba abana na musaza we muri iyi nzu bavuga ko n'iyo imvura iguye ibavira kubera gusaza. Avuga ko ashaririwe n'ubuzima kuko kuba n'ibyo atungisha abana bimugora kuko nta kazi agira, kandi akaba abarizwa no mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe. Akaba yarasabye ubuyobozi bw'akagari ka Nyamagana kumufasha nibura bukamushyira muri gahunda ya VUP, ariko bukamusubiza ko imyanya y'abakora muri VUP yarangiye. Ahangaha imbere ni iwacu, narahavukiye, ni ababyeyi ngira kandi mfite n'abandi bana ba bakuru banjye nabo barapfuye ndera. Baduhaye icyiciro cya mbere ariko na VUP bamaye. Baraje batwandika hano mu rugo, batwandikira ingoboka. Babigeze ku kagari baravuga ngo ni VUP, bamanika igipapuro. Bamanutse igipapuro ngiye kwireba ndibura, nsobanuje abayobozi ati se bite ko mutama VUP? Barambwira ngo umubare bafataga ngo wararangiye, kandi rwose abo bana ndera nta kazi nanjye ngira. Ubu ngubu iyo nabuze ikiraka abo bana barabwirirwa. Abana babiri, umwe n'umuhungu undi n'umukobwa bagiye. Ni bakuru banjye barapfuye barabansigira. Ahangaha mbana na musaza wanjye, ariko buri muntu wese arimenya. Hashize igihe nagiyeyo, uko ngiyeyo bambwira ngo ejo uzagaruke, najyayo ngo ejo uzagaruke. Ubwo ngubwo baza no gutumiza abantu bakora VUP, bongera babandika bundi bushyashya. Nanjye baranyanditse kuri liste, ngiyeyo ndibura barambwira ngo ubwo byararangiye. Ibi uyu Jeannette avuga byemezwa na Uhayimana Ernest musaza we. Aha akaba asobanura ubuzima mushiki wabayemo bitewe n'uko nta kazi afite. Ikibazo cye nyine afite abana rero, ariko banze kumushyira muri VUP. Nanjye sinzi icyo yatumye wenda batayimushyiramo. Yari akwiriye kujyamo, gusa wenda nuko abayobozi nabo batabyitaho cyane cyangwa barebe uko babaye. Ariko yari akwiriye kujyamo kugira ngo abashe kubona uko arera abana nyine, kuko nta kandi kazi agira akora. Arababaye kuko anabayeho nabi, ntabwo navuga ko abayeho neza bitewe n'uko nta kazi agira. Buriya umuntu atagira akazi ntabwo bavuga ngo abayeho neza. Afite babiri arera, n'abe babiri bakaba abana bane. Ni ukuvuga ngo nyine ubwo iyo ageze Imana nk'umugiraneza aramubwira ati dore ngufashe gutya cyangwa kire kino cyo nkurushije, ubwo yaba cyane wagize Imana akabona nyine ari ukundi bigenza, ariko mu mibereho ye nta kigenda rwose nawe. Uyu mugore wo muri uyu mudugudu wa Ruhuha icyo yifuza ni ugushyirwa muri gahunda ya VUP agahabwamo akazi. Ibi kandi bikaba ari nabyo musaza bamusabira abayobozi kugira ngo azajye abona icyo atungisha abana. Icyo nsaba ubuyobozi, ndagira ngo bambarize impamvu nanjye batama VUP kandi nyikwiriye. Bareba nyine uburyo ki wenda bamushakiramo umwanya nawe bakajya babasha gukora n'iyo VUP kugira ngo abashe kubona ko yabasha gutunga abana. Umuyobozi w'akagari ka Nyamagana ntiyabashije kuboneka, ariko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Ruhango Bwana Nemeyimana Jean Bosco asaba uyu muturage kujya ku murenge bakamukemurira iki kibazo. Aha ni ku murongo wa telefone yavuganaga na Prime TV. Ikibazo cy'umuturage ntabwo ntizi, ariko yakwegera ubuyobozi tukamufasha, azaze ku murenge. Gahunda ya VUP ni gahunda igenewe abatishoboye babarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe. Uyu nawe akaba ari hahera abaza impamvu nk'umuntu utishoboye kandi ubarizwa mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe adahabwamo umwanya ngo abe yabasha gukorera ibyatunga abana be. Emmanuel Nsabimana, Prime TV mu karere ka Ruhango.